Banyarwanda banyarwandakazi radio ubumwe ishimishijwe no kubatumira mu kiganiro kizatangizwa n'umukinnyi wakinnye iriya filme ya Hotel Rwanda ariwe Don Cheadle azaba ari kumwe n'umukobwa wa John Kennedy ariwe Kerry Kennedy uhagarariye umuryango witwa Robert Kennedy Iman Right Foundation nukaba ari umuryango w'uburenganzira bwa muntu bakazaba bari mu kiganiro kigamije gushyigikira no gutabariza Paul Rusesabagina akaba rero hari abantu benshi cyane hari abatumirwa benshi cyane muri Hollywood bazaba babitumiwemo bazaba harimo abapolitisiye ku isi yose akaba rero ari campaign Free Rusesabagina igiye gutangizwa n'uyu mugabo Don Cheadle wakinnye iriya Hotel Rwanda ubwo azaba arimo afatanyije n'umukobwa wa John Kennedy wabaye perezida wa Amerika umukobwa rero nawe akaba ariwe Kerry Kennedy niwe uhagarariye uriya muryango w'uburenganzira bwa muntu witwa Robert Kennedy Foundation for Human Rights akaba ari campaign izaba mu cyumweru gitaha ku itariki 13 z'ukwa kane umwaka 2022 bishaka kuvuga ko ari mu cyumweru gitaha ku wa gatatu itariki 13 z'ukwezi kwa kane umwaka 2022 azaba ari saa 12 z'i Kigali saa 12 z'i Bruxelles ni Paris banyarwanda banyarwandakazi tukaba rwose tubakanguriye kuzakurikirana ibyo biganiro bigiye gutangizwa n'aba bantu cyane cyane ko mu makuru turimo kubona bizitabirwa n'abantu benshi bakomeye bigaragara ko isi yose abantu bakomeye kandi bumva ukuri kandi baharanira ukuri bakurikiye urubanza rwa Rusesabagina bakavuga bati ibi bintu tugomba guhaguruka tugakora ubuvugizi tukajya inyuma ya Rusesabagina tukamwereka ko tumushyigikiye kandi tukamukorera n'ubuvugizi kugira ngo Rusesabagina arekurwe ahabwe uburenganzira bwiwe kubera ko nk'uko isi yose ibizi Rusesabagina yarashimuswe ajyana mu gihugu cy'u Rwanda ku buryo bunyuranyije n'amategeko cyane cyane ko icyaha cyo gushimuta ari icyaha mpuzamahanga nkaba rero mu ijwi rya radio ubumwe nabwira abanyarwanda ko uwo munsi wo ku wa gatatu tariki 13 z'ukwezi kwa kane bivuga ku wa gatatu saa 12 z'i Paris n'i Kigali icyo kiganiro kizanyura kuri radio ubumwe live batazashobora kugikurikirana bakaba bagikurikirana no kuri radio ubumwe ariko radio umwe izanabaha website cyangwa site cyangwa channel bizatambukiraho kugira ngo mu buryo bumwe cyangwa ubundi abanyarwanda bose bazashobore gukurikirana iyo campaign itangiye yo gushyigikira Paul Rusesabagina kugira ngo ahabwe uburenganzira bwe murakoze radio ubumwe irabashimira cyane kuzifatanya natwe muri uru rugamba rwo gushyigikira Paul Rusesabagina murakoze mwari kumwe na François mutuye mungu kuri radio ubumwe